Reka nongere ngushimire cyane wakoze ku jambo ryanditse subscribe ugakora no kunzogera ubana natwe umunsi kuwundi ku makuru tugenda tugukorera y'ubuzima umunsi kuwundi. Uyu ni wa mwanya tugiye kubabwira ku ndwara ya Alizeyima. Ni indwara iteyite, ifatute, ese ifite umuti cyangwa urukingo. Ibyo byose tugiye kubibona muri iyi nkuru yacu twabateguriye uyu munsi hano kuri Bishya Byiza. Alizeyima ni indwara irangwa no kwibagirwa, akenshi ikunze kwibasira abantu bakuze bari hejuru y'imyaka 65. Iyi ndwara itera ibibazo byo gutakaza ubushobozi bwo gufata mu mutwe, gutekereza n'imyitwarire muri rusange igenda ihindagurika. Akenshi ibimenyetso byayo biza gahoro gahoro kugeza igihe bibaye bibi cyane ku buryo uyirwaye abatakibasha gukora ibintu bisanzwe mu buzima bwa buri munsi. Iyi ndwara ihitana umubare munini w'abantu ku isi, dore ko iza mu myanya ya mbere mu zihitana abantu benshi ku isi, cyane cyane abakuze. Iyi ndwara ni ubwoko bugaragara cyane bwo kwibagirwa, aho ubwonko butangira gutakaza ubushobozi bwo kwibuka no gukora imirimo yabwo isanzwe ya buri munsi. Nubwo ariko yibasira abakuze guhera hejuru y'imyaka 65 gusa, n'abato ishobora kubibasira, aho ibimenyetso byayo bitangira kuza umuntu akiri mutoya. Uko umuntu agenda asaza niko mu mubiri haberamo impinduka nyinshi, n'ubwonko niko bigenda. Gutekereza vuba bitangira kugabanuka, ndetse no kwibagirwa bya hato na hato bigatangira kwibasira. Kwibagirwa icyo gihe biba biri ku rugero rwo hejuru ugereranyije n'uko bisanzwe muri rusange. Ubundi umuntu iyo yibagiwe ikintu akaba yakongera akakibuka bitagoranye, icyo gihe ni bya bindi bavuga ko ari bya bindi bisanzwe. Ariko iyo warwaye Alizeyima ho biba biri ku rugero rwo hejuru cyane. Tugiye kubagaragariza ibimenyetso bya Alizeyima. Ikimenyetso cya mbere kigaragara cyane kandi gishobora no kuza mu gihe itangiye kugaragaraho ukiri muto, ni ukwibagirwa ibintu bishya umaze kwiga. Ibindi bimenyetso: guhindura cyane mudu n'imyitwarire wari usanganywe. Ikimenyetso kindi: kuvangirwa, gucanganyikirwa no kwitiranya ibintu uko byagenze ahantu n'igihe byabereye. Kwishisha abo mu muryango wawe, inshuti zawe n'abandi bakwitaho, babana umuhorana umunsi ku wundi. Gutakaza ubushobozi bwo kwibuka, kuvuga amagambo amwe n'amwe bikugoye. Kugenda ndetse no kumira birahinduka cyane ukabona bigoranye. Abantu barwaye Alizeyima kimwe n'abandi bose batakaza ubushobozi bwo kwibuka, kumenya no kwemera ko barwaye usanga ari ingorabahizi. Aha ndaba yumva yuko umwanze ibyo uri kumubwira atari byo. Ni ngombwa niba ukeka ko urwaye indwara cyangwa hari uzi waba ufite ibimenyetso kwihutira kujya kwa muganga bakamufasha hakiri kare. Ese ushobora kuba uri muribaza mu gihe urimo urumviye inkuru ati se indwara ya Alizeyima iravurwa? Ku bushakashatsi mu gihe twe turimo turakora iyi nkuru twabonye yuko kugeza ubu iyi ndwara nta muti ifite, nta n'uburyo bwo kuyirinda buramenyekana. Gusa kuyirwaye havugwa ibimenyetso agenda agaragaza. Kugeza ubu imiti iboneka n'ifasha kurwaye iyi ndwara kumurinda kwibagirwa no gutuma uyirwaye arushaho kubaho mu buzima bwa buri munsi neza. Ubushakashatsi burakomeje mu gushaka uburyo iyi ndwara yavurwa ndetse n'uburyo ishobora kwirindwa. Gusa ubungubu nta kintu baradutangariza, tuzababwira ubutaha nituba twabonye igisubizo. Murakoze gukurikirana iyi nkuru yacu, kora ku ijambo ryanditse subscribe, ukore no kuri like, uduhe n'igitekerezo niba wishimiye ibyo dukora. Urakoze, ugire umunsi mwiza. Nyiri kubabwira nitwa Nshimiyimana Blaise.